Moto ntizemewe gukora mu muhanda kubera nde? Mu murenge wa Muhima niho umuturage usanzwe wigize umupolisi yafashe abamotari benshi, abaka moto zabo n'ibyo bari batwaye n'abantu bose abakuraho ngo ni umupolisi. Nibwo abamotari nabo bamwatatse bamubwira ko agomba kubereka ibyangombwa, niko guhamagara polisi kandi yari yababwiye ko ari afande, ababwira ngo abamotari baramurembeje nta byangombwa afite. Ikaze, ndi umugaragu w'ibyegeranyo n'amakuru Pero TV Happy, ngiye kubagezaho amakuru arambuye. 2025 nabwo hari undi wafashwe, ariko uyu mumotari wari watwaye moto ya Spiro ya RH 635, nibwo abapolisi bahageze bamwaka ibyangombwa, baramureka atwara moto ye arigendera, nta byinshi abamotari bigeze bavugana nawe. Iki ni ikibazo gikabije, kandi abantu nk'aba bakuramo abamotari amafaranga menshi cyane, byaba ngombwa bakabiba na moto zabo bababwira ko ari ba polisi bazijyanye ku cyicaro. Ubu ni ubujura bukabije cyane. Nk'uko mubizi, nko muri filimi nk'iyo bakina ngo amabandi akorana na polisi, baba bakina ubuzima bwa nyabwo buri live. Ni ukuri hari amabandi muri iki gihugu cy'u Rwanda nayo akorana na polisi, amabandi akagenda agakuramo amafaranga menshi abaturage b'abamotari no mu zindi gahunda zigiye zitandukanye za leta. Abantu biyitirira amategeko bakayagira ayabo kandi batarigeze baba abapolisi cyangwa se abandi bayobozi runaka, bakaba abaturage gutyo, bikagenda gutyo. Bantu munkurikirane, ndababwira ngo bashishikariza gukanguka, kuba maso, kwitondera abantu bo muri iyi si. Ni ibisambo bikabije cyane, mubitondere, barashaka kuturya. Umuntu wese ufite ifaranga ni ngombwa. Uko ugira ifaranga niko ugira ibisambo bikwiye kukwiba cyangwa se bihora biri maso bishaka kukwiba, bidakeneye gukora, bikeneye kurya abandi bakuze. Mube maso, mukanguke kandi mushishoze cyane, mwitegereze cyane. Mbabwira ngo niba mugeze kuri uyu muyoboro mukore subscribe, like, comment, ibyifuzo n'ibitekerezo ni ingenzi. Ndababwira ngo mwihangane, mukanguke cyane, mube maso. Hanze hari ubusambo buteye ubwoba, hari abantu badakeneye gukora, bakeneye kurya iby'abandi kandi babigize umwuga, kandi babayeho neza cyane kurusha abakora. Abantu bafite intoki zanduye nibo bagira amafaranga, ariko muri uyu mujyi ndetse n'ahandi hatandukanye usanga abantu bambaye neza, bafite ibintu by'agaciro bitangaje, amatelefone agezweho, imyambarire, ariko nta kazi bagira, batunzwe no kwiba.